mukomere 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 cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makonko bisanzwe ndagira ngo tuganire kandi tuganire ibintu bya bindi nyine bya mako bya bindi mako yibaza hari nabandi ushobora gusanga babyibaza ariko bakabura aho babihera naho babituruka ariko kandi kuri jyewe ndabona ko igihe cyararenze ntabwo twakomeza kujya twicara gusa ngo twicare ngo bizagenda bitari ibibazo byinshi cyane twibaza ariko kandi tukabura ibisubizo ariko nubwo bimeze uko nguko igihe kizagera ibyo twibazaga tubishakire igisubizo muri iyi minsi rero muzi ko tumaze iminsi mu bihe byo kwibuka sinzi uko nabivuga ibihe bibi ibihe by'amarira ibihe by'imiborogo ibihe by'amaraso niko nabyita nibihe rero bidasanzwe ku bandi bantu ariko ku banyarwanda bo barabisanganywe ariko kandi abibuka bose ntabwo bibuka ibintu kimwe abibuka bose ntabwo bibuka ko babuza babo hari abibuka bakavuga ati nge ndibuka kubera ko nabuze uwanjye nkanamushyingura ndibuka ko biriya bihe bya mbere bibi mu buryo ubu n'ubu bumwe cyangwa ubundi hari n'ababura uko bibuka ahubwo bakababara hafi ya bose rero arabo byabaye hari ababuze imiryango yabo ku buryo bumwe cyangwa ubundi ari abagize ibyago ari abafunzwe ari abagizwe impunza bose igicumbi ni icyo ngicyo naho ngaho bishingiye ariko kandi jyewe uyu munsi nkibaza nkavuga nti wowe wagize sinavuga ko ari amahirwe wowe washoboye kumenya aha bawe biciwe bari bakibukwa bagashyingurwa bagashyirwa mu nzibutso nubwo nabyo ntawe ubyifuza baravuga bati twari dukuriye icyubahiro kugihereza abantu bacu tukabashyingura mu miryango iwabo tukabashyingura aho tubabona aho buri munsi dushobora kujya tuganira na roho zabo tukabashyiriraho indabo tukahategura aho hantu tuvuga ko ari abo umuryango none abantu siko byagenze babaye ibicuruzwa mu rwego mpuzamahanga ntabwo ari ibicuruzwa bya Leta y'u Rwanda gusa ni ibicuruzwa by'ibi bihugu byose mubona byibumbiye muri ONU b'Abanyamerika Abongereza abo Bafaransa n'abandi bose bashumikiye aho ngaho ndababwiza ukuri ko kiriya cyabaye ikiraro cyiza cyane cyo kugira ngo bigarure Afurika bakoresheje ibicucu by'ibinyafurika ibi ngibi umuntu utabyumva uko nguko sinzi icyo ashobora kuba atekereza kubera ko aba bantu babaye ikiraro ndaza kubigarukaho ariko kandi nari ngeze ahandi mvuga nti wowe washoboye kumenya aha bawe bari ntabyisa amahirwe ko nta mahirwe birimo washoboye kumenya aha bawe biciwe uko bishwe kose ariko ukababona ukabashyingura bikubwiye iki ku muturanyi wawe nawe wabuze abe kandi ubizi neza babashoreye babatwaye ubareba bakicwa ariko bo bakaba batemerewe kugira icyo bavuga we ako gahinda wivanyeho kwikunda cyangwa se kuba ngo ni jyewe gusa ako gahinda w'umuturanyi wawe uwo nguwo muturanyi aho ngaho uwo musengana uwo mwiganye uwo mucuruzanya uwo uri iruhande rwawe urabizi neza ko musaza we papa we mubyara we mushiki we nyirasenge nyirarume baraje barabatwara ubundi barabashorera nta gereza baba mu gihugu nta hantu naha bagaragara imyaka ibaye 20-30 imyaka ibaye 28 imyaka ibaye 25 imyaka ibaye 10 abo bantu barashimuswe warabibonye neza ko batwawe nta maraso bigeze bamena nta ruhare bigeze bagira mu kumena amaraso yabawe ariko aho ngaho uragendaho ukibuka mu byukuri uribuka kubera ko ibyo ntibyari byoroshye ariko noneho gira icyo uvuze kuri abo ngabo niba koko agahinda ufite ari uko wabuze abawe bakicwa ku maherere uwo muturanyi wawe bimeze bite we urabona aribuka gute yibuka iki ko ntawe ari buze kubibwira murumva koko umuvumo abanyarwanda babaye murumva ibihe abanyarwanda babaye murumva u Rwanda rw'iki gihe jyewe nibyo nkunda kuvuga muntu waterereye umusanzu waba uwi senti imwe cyangwa se dolari rimwe ukari inkotanyi
dore akaga mwaguze dore akaga mwazaniye isi akaga mwazaniye Afrika yose. Ibi bintu rero nakomeje kubyibazaho ntabwo ari kuvuga ngo narinje kubaza ngo mwebwe ko mwibuka abandi bo bari hehe ntabwo ariko biri nge ndibaza nkavuga ntese amagufa y'abahutu byaba indi mwiti mibiri yo iyo bishwe n'inkotanyi ahita yivanga n'ubutaka ntazongere kuboneka iki nicyo kibazo nibaza nkavuga nti ese ko bashingura buri munsi umva ngo bashinguye ibyobo byacukuwe abacitse kwicumu twabasanza aha iby'abahutu byo bihita bizimangana burundu cyangwa bahita banyine bigendera mu ijuru ako kanya naho biciwe ntibazongere kuhabona iki kintu rero nicyo ndi kubaza nkavuga nti wowe ko washoboye kumenya aha bawe bashinguye we washoboye kumenya aha bawe bajugunywe mu myobo mu misarani he hose we wagize ayo mahirwe mugenzi wawe wundi we utazi ahabe bagiye we uramufasha kwibuka gute niye nama wamugira yo kwibuka byagenda bitese baribuka gute usibye ko nigeze kwibabwira none byarabaye cyunamo ntacyo ndababwiza kuri ko kuna mabyo mwimenye ababuza babo mwimenye ababuza bacu twimenye kuko ibyo ntabwo ari byo byazanye FPR ntabwo ari bya iraje inshinga FPR ni umukozi w'abazungu usibye ko nabo bazungu nabo umugambi wabo nuko umwirabura yagabanuka ku FPR rero niyo ibifitemo igihombo kinini cyane byo yo bo bita inyungu kuko bo bari kuva abana babo niyo bazasigara bambaye bambaye iki gisebo gakomeza ku kibazo cyangira mvuga nti uyu we udashobora no kuvuga ko hari umuntu yabuze ndababwiza kuri ko ari imiryango imeze uko hari imiryango imeze uko itafite kivugira aho ngaho iwanya aho ngaho hari imiryango aho ngaho mubona ko abantu babaye nk'abasaza abandi babaye abakene ariko atari ko byagenza ahubwo nuko bazi neza ko badashobora kugira icyo babaza kuko uwabiciye ni ubabwira ngo bajye kwibuka abatutsi wabiciye n'ujya kubabwira ngo muzi tujye kwibuka ngo abazi genocide yo muri 94 ibi ngibi mfite aho mbiganisha ariko kandi ntabwo abantu bakagombye gukomeza barebera uko nguko gusa simbizi uburyo bishobora kugenda ariko burya buri muntu wese afite uburenganzira ku muntu we buri muntu wese afite uburenganzira bwo kubaza ahuwe afungiye ahuwe watwawe igihe runaka aho yagiye ahangaha rero nkahita nisimbira njya mubweyeye mubweye ndababwiza ukuri ku byo mbabwira ntabwo ari ibintu njya kubaza ahandi hantu nzi neza ko ntawe bitabaye mu gihugu ah'inkotanyi zashoreye abantu bamwe zikabatsinda mu buvumo zikabatsinda ikibazo zikabatsinda ariko none reka mbabwire uyu munsi ndibaza ngo uyu muryango wa Dionise nakomeje kumuvuga kubera ko ndamuzi neza ndamwibuka kuko yari umusore gose umusore warushimishije umusore wagwaga neza yari umusore warimbaga muri korale bakatolika ya mubwiye ndamwibuka rero nkamwibukira ku bintu byinshi cyane ariko nzi neza ko iyo mbivuze abamuzi baramwibuka Dionise rero jewe naramubonye ubwabo bicanyi bari bavanye Burundi na Rulinda navuga ko Rulinda ni umuntu wo mu muryango yanjye nubwo atari bya hafi ariko no mu muryango Rulinda mwene ndamwibagiwe umusaza ariko ababyeyi be ndabibuka rwose amazina niyo atari kuza ariko nka Dionise nuwo musaza bitaga Donat simbizi niba kiriho Dionise rero bamuvanye Burundi nuwo Rulinda ntabwo ari bo bonyine gusa bagiye bafata abantu benshi cyane bakabica ku bwo buryo ariko bo narababonye kubera ko ntuye inzira rwose iri kuri duwane ibi mbabwira nuko aho ubatse duwane ubu ngubu ni inyuma y'inzu aho navukiye ibyo mbabwira ndabizi nuko rero bafashe ba basore barabazanye barababoshye akandoyi babatwaye ngo bagiye kubafunga ngo babajyanye Kamembe ntibarenze mu ishyamba rya Nyungwe nko mu birometero nkeka ko bitarenze 10-15 ku nguko aho twita kwizamu muri Nyungwe hari ikigo cya gisirikare aho hantu ndahazi kuko icyo gihe nakoze muri uwo muhanda ndahazi nuko rero tugeze hakurya yo kwizamu kwa kunda abakozi babakora mu muhanda ngiye kubona mbona ipiki ikubise ku myenda y'amatriningi yarafite
amabara ubururu icyatsi kibisi umutuku umuhondo murabizi y'amatrinity yarafite imirongo y'amabara atandukanye bitegereje neza bati rwose ni Dionysi bahatsinze suwo gusa uko twagendaga dukora niko twagendaga tubona indi mibiri cyaje kumbabaza rero nuko abo ngabo nyine bari bagizwe ba kapita nyine bari barahawe amabwiriza sinzi aho bashyize iyo mibiri ntimumbaze ngo byagenze bite gusa icyo nzi cyo nuko nabibonye n'amaso yanjye si umuntu umwe s'abantu babiri nkibaza nkavuga ngo bariya boko n'ubundi batakira aho ngaho kandi bakaba batakiri aho babatsinze ari amagufwa yajyanywe he kubera ko abantu bishwe mu bweyeye ndababwiza ukuri ko njya guhunga nari naraye nogeje kuri ayo magufa nari naraye nogeje kuri ayo magufa ndavuga ntoya oya ibingibi birarenze bwarakiye mu gitondo bati yewe aho bari bashyize ya magufa mwita imibiri ariko nta mibiri ijye mvuga magufa bisigazwa by'abapfuye ati hateye mwamazi ati none rero mugomba kujya kuvoma ayo mazi gukura mwayo masanduku no gufata ya magufa nyine kuyoza ariko ukabona ko ni ibintu by'umupango biba byapanzwe nimugende mwoza magufa ndumva icyari cyoroshye kwari kuvoma ayo mazi ariko kongera gutegeka abantu ngo nimwongere ngo mwoze kandi ntabwo nshaka kubisubiramo cyane byavugiye aho ngaho narabibonye mbona ko nagashinyaguro ni ibintu nyine utazi icyo bishatse kuvuga usibye ko bari kugira ngo bacecekeshe abantu atazagira uvuga ngo roma ko nabyogeje rimwe ndavuga ntoya aha ngaha harabavyisa hanjye mba ndasimbutse ndagiye ariko kandi ntabwo ari cyo gusage noneho ndibaza ngo amagufwa yabariye abantu bose bagiye bakora muri uriya muhanda bagenda bacukura bakagwa ku magufa ngo bari gukora umuhanda kumba icyo bagambiriye ntabwo ari umuhanda mu by'ukurebye uwo muhanda ukorwa buri munsi nta kigaragara nkibaza ngo ya magufwa yo azajya mu ruhe rwibutso aya magufwa y'abahutu yo ajya he bigenda bite niki cyateganijwe ko buri munsi aricyo FPR irwana nacyo ivuga ko nta bahutu bapfuye kubera ko nayo magufwa nayo afite ahandi ajyanwa bigenda bite ese FPR nitumara gukora urutonde nk'ubu ngubu ndababaza ngo amagufwa yabari abantu Rurinda na Dionysi harimo handika imana mwene ndore yaho uwo ngo yari umuturanyi twamufataga hamukuru wacu ibyo mbabwira ndabizi neza we abahe yiciwe he byagenze bitenze ko atarenze muri Nyungwe ndababwiza ukuri ko nubwo nari nkiri umwana muto ariko ubwonko bwanjye ku mahano yabereye hariya ntibushobora kwibagirwa ko ndibuka neza ko uwo handika imana yari umuntu wakundaga kwibanira n'abasirikare bariya b'inzira bwoba cyangwa se bariya abafare yakundaga kuba mu kigo cya gisirikare nta bindi bintu muziho ubwo rero yagumye aho mu gihugu nuko baje barapakira reka mbibutse neza kubera ko jyewe mako mushobora kwibwira ko ibyo mbamvuga ntabizi bamutwaranye n'umugabo umwe nibuka witwaga Lauriane akaba yari murumuna w'umugabo witwaga Habyarimana Celeste awo ndabyibuka neza ndabyibuka uko babatwaye ngo babatwaye babahagazeho muri minibus bari bazanye muri minibus ni bari iki sinzi uko rero yabatorotse uwo Lauriane nigeze kumubona rimwe nyuma yo kubatoroka duhuriye Burundi byari bikiri bibisi cyane ariko handika imana nziko ntabwo yarenze umutaru ubwo rero nkibaza ngo abo bo bagiye he cyakora abo bandi ntazi uko bapfuye bo uko aho mwabashyize ndabizi neza ko ni muri Nyungwe n'ubundi ni benshi cyane ngize kubavuga benshi cyane bambarusha imana umwana twanganaga sinza aho yahereye abo ngabo reka ndetse kubabaza muzabasobanura ariko amagufwa ya Dionysi amagufwa ya Rurinda yo tuzayakura abo mbabwira ni abantu nari nsanzwe nzi ni abantu nabonaga nubwo bari abasore bakuze ndakadogo ariko ndabazi noneho nta n'umuntu n'umwe mu muryango wabo ushobora kubatekereza ko abantu mbibuka cyangwa mbazi ariko nababwiye ko mbazi kandi naho babatsinze narahabonye ayo magufwa yo yatwawe mu ruhe rwibutso
ese bizagera igihe tugabane tuvuge tuti noneho rero tugiye kugabana ya magufwa kubera ko y'abahutu yarabuze tubare noneho aba abatutsi bishwe mu murenge wa Bweye ndabazi bose noneho n'abahutu FPR yishe ndabazi ayo magufwa niba ataboneka muri ya rwibutso rwo mu Bweye ntaboneke mu zindi nzibutso yo ajyahe iki ni ikibazo gikomeye cyane kubwira abantu ngo nibibuke kandi uri kubwira ngo ajye gufatanya n'abandi kwibuka badashobora kwibuka ku mutima we hari ibisebe hari agahinda sinibaza rero uburyo abantu bazajya bibuka usibye guteranya abaturage gusa ariko iki nacyo kigomba kuzarangira kikavaho bitari ibyo rero igihe kizagira impera n'imperuka ya DNA izapimwa niba abo mutatwitse mwarabavanze n'abandi nzi neza ko amagufa tuzayagabana nta kundi abazaba ari icyo gihe bazabibaza bazabimenya ndumva rero ibi bijyanye na cya kindi nigeze kuvuga ko ntabwo nemera umushinga wo gushingura kuri kuri kwa rwibutso rwo kuri internet ntabwo mbirwanya ariko se nk'ubu tuvugisha ukuri nka Rurinda na Dionise gute nshobora kuvuga ngo ngiye kubashingura kuri urwo rwibutso rwo kuri internet kandi jyewe nzi neza ko abo bantu narababonye aho babiciye narababonye babatwara haciye imyaka ntazi ko ibyo bintu bizongera kubaho ndababona neza ndababona aho babatsinze abo bantu bizagenda bite ikindi kintu abantu bagomba kwitondera nuko mu gihe iki kintu cyabagihawe agaciro mukagiha umugisha no kuvuga ngo niko nko gufasha kare ya gatsiko kuzimanganya neza impfu z'abahutu kuko bavuga ati bariya nta uzatubaza ibyo kuko bo baremera bagashingura he bagashingura mu kirere mu muyaga ibyo bintu rero niyo kuba mbirwanya nta kindi nta yindi nzigo zikuvuga ngo bavuga ngo no gukora amafaranga hoya nta amafaranga abantu bashaka gukorera kugira ngo babe bakora ibyo ngibyo ahubwo no kuvuga ngo ubwo twe tudafite uko tugira hari abadafite irengero ry'ababo kabazi ko bapfuye ibyo ndabyumva ndabyemera ariko nk'abantu nk'aba ngaba bizagenda bite ko tuzaba dukinguye urwa urugi FPR ikabona urwaho yihishamo kugaragaza neza abantu aho bashyizwe n'abantu benshi cyane batagira ingano n'abantu benshi cyane igihe kizagera bakabasanga muri ziriya nzibutso aho bagiye bitirirwa ko ari abatutsi kimenyimenyi murabyibuka neza ko umugabo Habarurema uriya bashyizeho akarorero k'interahamwe afite igipanga murabizi neza kuriya mugabo ifoto ye bayikoresheje mu makungu n'ahandi bakayicuruza ariko mugabo nta genocide yakoze n'uyu munsi yababwiye uburyo yari mu nyangamugayo za gacaca inteko ikamuhagurutsa ngo navemo kubera ifoto ye bayibonye ku rwibutso rwa Gisozi kandi uwo mugabo nta muntu yigeze yica murumva ibyo bintu ukuntu biteye agahinda iki kintu rero ndagira ngo mbe nkibwira abantu natangiye mbaza abo mu bwoko bw'abatutsi bagiriwe amahirwe yo kumenya hababo bashinguye biciwe bagashyingurwa si ugushyingurwa bakababika mwuko tubati ducuruzwa mu makungu bo mubitekereza gute mu gihe umuturanyi wawe we abe bishwe akaba bizi neza ariko akabatemere kwibuka bizagenda bite uyu muntu we mu gihe muzajya mujya kwibuka we mukabona ko ntabwo yitaye kuri ibyo ngibyo n'abafite agahinda kabi muzajya mufata ko ari gupfobya nawe muzajya muvuga ko adafite umutima wo kwibuka bapfuye kandi abe yapfushije atemerewe no kubaza uko byagenze cyangwa so bashyize abe ibi ngibi ni ibintu mbabwira atari ibyo rero gusa nuko hari undi muntu njya nkunda kuvuga umugabo bita no sente yari umujepe wa Habyarimana wono sente genocide yaba yadahari baraje baraterura baratwara aho bamutsinze nta wuhazi ari muri abo bose bashyize muri nyungu ibintu rero nkaba nibishyuza FPR uko byagenda kose ibyo bisaza byose bamenye ko ubu n'ubuhamya bwanjye mfite haba mu isi no mu ijuru ubu buhamya burazwi ko mako abufite aba bantu bazabarizwa he FPR izagenda ituguranira andi magufa ivane muri Congo kubaguyeyo ibaza nivuge ko ari ba bantu yishyuye bizagenda bite ndumva rero mu magambo make nibarizaga niba amagufwa y'abahutu yo iyo yishwe na FPR ahita ajya mu ijuru ataboneka ngo ajye mu nzibutso z'abantu bazize
akarengane ubwicanyi twakorewe na FPR akaba aricyo kintu nibarizaga mu magambo make ndagira ngo rero hatagira uza kwibaza ko harabo nikomye oya nta muntu nikomye cyangwa se ngo ngire uwo nurira muri ibi bihe bitoroshye ahubwo nabazaga ngo wowe kuri kwibuka undi we arabigira te ko nawe abe bishwe areba akaba adafite nahabariza ikindi rero nkaba nibazaga uburyo tuzavangura ayo magufwa ikindi nkaba navugaga ko kwibuka abantu baciye ku buryo bwa internet cyangwa se ubundi buryo bwose bw'uburyo bwa none bugezweho mwitonde ku bantu abanaba bazi neza ko babo batwawe ariko bakaba bakishyuza ubutabe bashaka ubutabera cyangwa se bashaka uburenganzira ku babo bishwe kuko kutabishyuza FPR no kwemera ko FPR nta muntu numwe yishe kandi abo yishe ni benshi ni umunsi kica murakoze rero nimugire amahoro y'Imana turi kumwe yari umukunzi wanyu mako tuzongera nimbona akandi kanya bye. Reka bimikinabi, wineza nao.